Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati ikintu gitagatifu ntimukakigabize imbwa, amasaro yanyu ntimukayajugunye imbere y'ingurube. Hato zitayaribata, hanyuma zikabahindukirana zikabashiha. Ibyo mwifuza ko abandi babagirira byose, namwe mubibagirire. Ngayo amategeko n'abahanuzi. Nimwinjirire mu muryango ufunganye, kuko umuryango wagutse n'inzira y'igihogere ari byo bijyana mu cyorezo, kandi abahanyura ni benshi. Mbega ukuntu umuryango ugana mu bugingo ufunganye n'inzira ijyayo ikaba impatanwa, maze bikabonanwa na bake. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, twakwibaza duhereye kuri Ivanjiri ya none inamurikira isomo rya mbere, twumvaga uko Aburahamu ndetse na Loti, cyane cyane Aburahamu, aha umwanya ukomeye icyo Uhoraho avuze ndetse akamwubakira urutambiro. Twakwibaza rero dushingiye kuri iyi Ivanjiri icyo kintu cy'agaciro Yesu avuga, ndetse tukibaza tuti amasaro, imbwa, ingurube bivuze iki? Amasaro n'ibwana bivuze iki? Igisubizo cyatworohera cyane, kuko Aburahamu nawe yarabyumvise, ndetse n'intumwa za Nyagasani zose usibye Yuda zarabyumvise. Kuko amasaro mu by'ukuri atagomba kujugunyirwa no gutegezwa ingurube, n'inyigisho ndetse n'icy'Imana ivuze, n'inyigisho za Kristo, nibyo Yesu Kristo yari ari kuvuga, kuko byari bishya. Yayigisha yatangiye ku musozi, maze ingurube, imbwa, ibibwana bikaba abaza kumva bamuhinyura, kandi batagamije guhinduka, ahubwo bagamije kumutega imitego ngo babone ko bamwikiza, ngo bamushihe, ngo bamuhindukire. Yesu Kristo rero yarazi neza abamuteze amatwi. Yesu Kristo yarazi neza abaza kumwumva. Yesu Kristo azi neza abamuteze amatwi ubu. Yesu azi neza abaza kumwumva, abamukurikira. Icyakora uyu munsi nyine yatugiriye inama eshatu, ariko ndavuga gusa kuri ebyiri zihuriye, zifite aho zihuriye, zifite ingingo remezo imwe. Inama ya mbere twabyumvise, niyo mpamvu dutangiye kuzirikana kwacu dusubiza cyangwa se twibaza. Inama ya mbere ni ukutagira umutima utegeza ibintu bitagatifu ngo imbwa. Amasaro yacu, amasaro Nyagasani aduha ngo tuyajugunyire ingurube zirayaribata, zarangiza zikadushiha. Kandi ibyo ngibyo bijyanye n'inama ya gatatu Yesu Kristo atanga none, kuko avuga ku bintu by'agaciro, bya bindi tuzi neza ko bituma
dutanga byinshi ngo tubigereho tukanyura mu muryango ufunganye ngo tugere kuri icyo kintu cy'agaciro. Turabizi twese, dore ko atari n'ubwa mbere tuba tuzikanye aya masomo matagatifu. Turebye iruhande rwacu, ikintu cyose cy'agaciro kiravuna, kirahenda, kandi kibikwa neza. Ntabwo ushobora gufata ikintu cy'agaciro ngo abe ari cyo ushyira ku muhanda, ikirahuri, kandi ikirahuri gihenze ni bakara. Ntabwo ari byo wegereza aho abantu bose barahita bagatera umugeri cyangwa se bakabitsitaraho, kuko birahenze nyine. Ndetse ibihenze hafi ya byose, iby'agaciro hafi ya byose biranavuna, biravuna rwose. Ubuzima, yewe n'ibikoresho byacu kubigeraho biba byavunnye, biba byavunanye. Icyavunanye kurushaho rero, icyagaragaje ko Imana itanze imbaraga zayo zose, nuko Yesu Kristo uwo musaraba yawakiriye, yemeye guca muri iyo nzira ifunganye, akatugaragariza ko ibyo bintu byamuvunnye, ko twamuvunnye, ko wowe wamuvunnye kuri uwo agaciro kandi ko gukomeyeho. Ndetse akatwereka ko iyo nzira ifunganye gutyo idukingurira ahantu, n'ubundi nk'umuntu winjira umuryango, ko Yesu Kristo niwe nzira, niwe muryango, niwe twinjiriraho. Ko winjiye mu muryango, n'ubundi akenshi umuryango ntuwari munini cyane, niyo waba munini ariko aho ubufungura niho hanini cyane. Winjiriye mu muryango aza muri iyo kiliziya cyangwa se anasohokamo, aho abajya niho hagari kuruta muri uwo muryango nyine. Urwo rupfu, ubwo bubabare, uwo musaraba udukingurira izuka kandi rituganisha ahantu hagari. Iryo juru tuba tugana hagari kuruta muri uwo muryango. N'ukubyibuka rero, Yesu Kristo ateguza nabo bigishwa be ngo uwo musaraba muzakira bose kandi bazawunyuramo. Uwo musaraba muzakira abakristo twese tuzanyura muri uwo musaraba. Ngo uwo musaraba muzakira, muzamenye ko ubakingurira ahantu hizuka, ahantu hagari kurusha. Ntimubyibagirwe kubwo bubabare. Hari uwavugaga ati, ngeze iruhande rw'umurwayi wari urembye cyane, asa naho ari gusamba ariko agifite akabaraga gake, ku buryo yavugaga ati, yarambwiye ati, rero padiri aturabimenye, ndabona ngiye gupfa, ngeze kuri ubanza sigaje akanya gato, atariko narabibonye kandi uzajya ubisubiriramo n'abandi. Burya ntabwo dushobora kugera mu ijuru tutanyuze ku musaraba. Agakomeza ati, ubabare nanyuzemo, ubabare mazemo iminsi, mazemo igihe, nibwo bwanyeretse ko bwanteguriraga ijuru koko. Nta muntu ushobora kujya muri iryo juru atababaye, atanyuze muri uwo muryango. Bavandimwe, twaje muri Ukarisiya ntagatifu kugira ngo duhimbaze ubabare, urupfu n'izuka bya Kristo. Twibuke uwo muryango ufunganya huri, twibuke ayo masaro akomeye, ibyo bintu bitagatifu tudashobora gutegeza imbwa, tudashobora kujugunyira ingurube. Tubihe agaciro, tubirengere, tubibike kuri, kuko birahenze, biranavunanye.
ngo bose barahamagawe. Yesu Kristo ku musaraba atega amaboko, ntabwo ari iby'abantu bakeya, ni bya bose, ngo ariko bose bagomba kunyura muri uwo muryango ufunganye, bagomba kwakira uwo musaraba kugira ngo bagere mu ihirwe ry'ijuru. Kugira ngo rero dusangire kuri aya meza matagatifu, nitwemere kunyura muri uwo muryango, ni Kristo uwo muryango ufunganye, kandi ni Kristo watweretse aho yanyuze, maze turusheho kwizihirwa n'ibi birori. Twatangiye turirimba tuti nyagasani uyu mudiho mwiza twawuteguye ngo tuwuguture wowe Mana Data, kandi turashaka kuganira nawe nk'uko umwana mwiza aganira n'umubyeyi. Yesu rero azi neza ko ibyo atubwira, ibyo dusaba bitatworoheye, ko nyine ari wa muryango ufunganye, kandi impamvu ni icyaha, impamvu ituma bitugora. Yesu arabizi neza, Yesu arakuzi neza, Yesu aratuzi neza. Tumubwire tuti nyagasani turashaka kunyura mu muryango ufunganye kuko ari wowe ubwawe. Ntitwifuza igihogere, kandi icyo ngicyo kirindagiza benshi. Turabizi neza ko ibintu byose by'agaciro bivuna, ko bihenda. Turabizi neza ko ubabare n'urupfu byawe byadukinguriye izuka, kugira ngo dusangire kuri aya meza matagatifu, kugira ngo tuzasangire ku meza yo mu bwami bw'ijuru, nuko twemera uko kuri, tukaguhamya, tukakubika neza.